What's up, what's up, my people? Nk'ibisanzwe na Muza TV Show mu mukunda cyane ya nari mutinya. Ubu ndi kumwe n'abafana ba Rayon Sport bakomeye cyane, ubita Damu na Kamana. Kamananga, bimeze bite? Ntuzongere gupfobya izina ryanjye, banyita Kabananga TV. Kabananga TV, mbabarira cyane kuri kwa We byari. n'umugabo ukomeye wo muri Rayon Sport, ari we secrétaire wacu w'ikipe yo kunaraga ya fan club Naraga. Ubu tuvugana niwe twicaranye, ubu turi hano ku kabari kiwe k'amahumbezi kitwa Madiva. Bagakunde ahubwo. Turimo Bagakunde. gufata akantu kugira ngo dufate vibe, tujye kwereka Abanyarwanda ko tutatsindwa ibitego 5 ku wa gatanu ku itariki 25. APR muri zaje. Umuyobozi wacu w'igihugu ahari. Yego. Ariko APR yaramubabaje we. Ibyo simbizi. Ibitego 5 ku munsi wa Ariko nabibonye gatanu. kuri televiziyo, nta n'amace nagiyeho. Ariko amateka abantu batazibagirwa, ibitego 5 ku wa gatanu ku itariki 25. Mugiye kwerekana itandukaniro rero, mugiye kwerekana itandukaniro uyu munsi. We Damu, Rayon Sport urayibona gute? Niyo mpamvu uriya twebwe muri Skol twakunze inzoga yitwa Skol 5. Twari twarabonye biriya bitego bizaba bingahe? 5 5. Kubutsa. Ariko 5 iyi ihari. Skol, iyi niyo yabikoze. Ntiyabikoze. Kubera ko Skol niyo idutunze. 5. Ni nayo tunywa. 5. Hari 5, hari Skol Malt, mwese murayibona. Harimo ibitego 5. Harimo ibitego 5. Ahubwo Ku wa gatanu. Ahubwo ndibaza biriya bitego tubibare se ko ari ku wa gatanu byatsinzwemo, cyangwa kimwe cyari ku wa mbere, ku wa kabiri 2, Ku wa gatatu. ku wa gatatu 3, ku wa kane 4. Buri munsi kimwe kimwe. Noneho Vipers yo twabaze 7 iwanye n'icyumweru. Sha, turayica ndagaza. Shampiyona izaba imaze itangiye. Ahubwo icyo Kagame mbaza, Cup. Perezida yicaramo hano, wowe uri perezida nawe Nta kibazo, nta yicaramo. kibazo, yicarira atari kariho. Perezida yicaramo hano. Kamananga, reka nze kubwira, Rayon Sport yiteguye gutaha akanya. Izinguriye. Rayon Sport yiteguye gutaha akanya, murayibona gute? Ifite defense nziza. Twebwe bavandimwe, inshuti, ntabwo turi bumere nka Jangwani, ubu yaburiwe n'uburengero. Ntituzahana ari nitubera nka Songa Mbere Nta Claude. Cyangwa abantu nk'abo ngabo, kubera ko bavuze ko bari butsinde 3, birangira aribo babitsinze, banarenzaho n'ibindi, ngo ikipe ngo yatsinzwe na Rayon Sport ngo nta kintu yabonye. Ubu twebwe icyo turi bukore, turabwiza ukuri Abanyarwanda bose, abafite imyaka 100, abafite imyaka 80, abakecuru, abasore, bahagere. Bararara bishimye. Reka kandi Ntabwo tuvuze umubare w'ibitego runaka, ntituririmbye mbere y'umuziki, ariko icyo twemeje, turemeza ko Abanyarwanda bari burare neza. Bari barari neza kandi sha, Rayon Sport yatsinze n'igihugu kigira kiba gifite agasuruko kameze neza, abacuruzi baracuruza, abamotari barakora, ni izina rye nzobwira. N'abari bashiki bacu nabo barakora. N'abashiki bacu barakora. Kuvuga nyine système yabo. Oya. N'abashiki ariko ndamuri ibyo avuze kanyibukije, n'abashiki bacu barakora uko Rayon Sport itsinze, igihugu kigiye gifite umudendezo umeze neza. Waba ubonye rero ko mfite ikarita yemewe y'ubu youtubers, nk'umu youtubers utanga ibiganiro byiza. Ikarita Claude nayo yabona. Iyo karita ntiyayibona. Na Jangwani ntiyayibona. Kuko yanditseho Keretse Wasiri wenyine. We na Wasiri. Yanditseho Rayon Sport Media. Yego. Rayon Sport Media. Kuri YouTube yawe yitwa? Kuri YouTube yitwa Kabananga TV. Kabananga TV, muyikunde munayisure. Ndamuri. Mukore subscribe. Nomero ni 0782558681. Damuru, none ngarutse kuri Damu. Damuru, uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi Abanyarwanda bagomba kwishima, sibyo? Rayon Sport igomba kudushimisha, ntabwo imeze nka APR baneye ku mutwe, tuvuga ko ari ni ukuyinya ku mutwe. Tego 5, ikipe nzima sha. Claude burya sha, buriya Claude yagize ya kipe sha, buriya Claude yagize iriya kipe. Claude niyo Zina na mugabo. Gilbert baragize iriya kipe ya APR pe. Bayitumye ku mutwe, njye Ariko birasaba birambabaza. bagarure Tom Prince. Baramwirukanye. Semoze sinjamenya njyewe, umunyamakuru wo ku Nyarwanda TV yambwiye ati: "Uzi abakinnyi bangahe muri APR?" Njyewe nzi Jiburi Watara waguye hasi. Niwe kapiteni nawe yambaye. Umusifuzi akamubwira ati: "Ibi bintu ntabwo rero, haguruka sha, ntabwo ibi bintu bizongera." Hehe. Nzi na wa wundi witwa Uzi amafaranga ahembwa? Nje nzi na wa wundi witwa Miliyoni Oborenga. 7. Oborenga nibo bakinnyi babiri nzi bonyine. Baramwirukanye, yirukanye muri Rayon. Aha. Oya, nagende, nagende none Damuru. Ni ukuvuga ngo Damuru, ndabizi neza, birasaba ko sibyo? APR, urumva shampiyona izatangira ku itariki 4 z'ukwa cyenda, urabona isuzuguro hakiri kare, birasaba ko urumva harabura nk'ukwezi kumwe n'igice, abiri, hafi abiri, birasaba ko APR ihindura ingamba hakiri kare. APR nta ngamba yahindura. Yego. Umwaka wa shampiyona APR izaba ari iya kane. Damuru arabitangaje, Damuru arabitangaje we, APR. Iya mbere ni Rayon, Al Hilal, Al Merrikh, Polisi. ndetse na Polisi. APR ni iya gatandatu. Yesu we! Kuko na Mukura na Gicumbi biri imbere. Ariko Gicumbi uriya Ese Kiyovu urayibarira he? Kiyovu ntabwo nyishaka kuyiba, ahubwo Gicumbi hacu twazanye umuzungu Rotofi, Gicumbi irarenze. Ubwo dushatse kuvuga ngo dusuhuze perezida wa Gicumbi ejo bundi wa Nyakiri. Perezida wa Gicumbi. Dusuhuze se na Sergeant Kapuru. Cyane, uriya mushoferi wo muri Gicumbi. Ariko rero mushakire umuntu ubika telefone, dore nguyu. Urakura Imana inkunda. Muvandimwe rero Sajenti Kapuru, Turi mu kiganiro. Turi mu kiganiro hano kwa Musa TV, niho tugiye guhagurukira. Turi hano kwa Damuru mu Gasyata. Twari turimo tuvuga ngo mwaguze ngo namwe ngo umuzungu ngo Gicumbi ngo izaba iya gatanu, APR tushyize ku mwanya wa gatandatu muri shampiyona. Oya Kapuru, batumubwire tuvugane. Gicumbi iremewe, izaba iya gatanu cyangwa iya kane. Uriya Gicumbi irakomeye wangu. Ariko se ko mwaguze? Tutagura. Urihe? Ngwino vutaguza, dufite imodoka, uradutwara n'imodoka se? Ndaje. Cyangwa dukoresha iyacu. Ndaje, turimo turagura Turatwara, amakarita turatwara, ya iriya Rayon yanjye Sport. yanjye irahari. Yego. Moto Reka nze mbwire ko Aja. none se Ubu umuntu wambaye baji mubwire ati muwohereze amafoto. Reka tukohereze amafoto ya baji y'umunyamakuru wampaye wemewe w'umutubazi. Noneho wowe vutaguza. Hano hirya. Turi kwa Muza TV, uradusanga hano nugera hano bahita tubwira nugera hano mu Ariko tuguhaye isaha imwe man, isaha imwe Tuguhaye ntabwo kuko match yaba saa 12. Sawa. Iyi match ni saa 12. Yakubye. Ah, none se Damuru, nze ubwire. Yego. Damuru niwe ushaka kwibandaho cyane. Yego. Ejo bundi APR bayikubise igitego kimwe, bayikubita n'icya gatatu, umukuru w'igihugu ahita yinjira muri stade. Icya gatatu bakikubise ari kumanuka amasikariye. Byaduteye agahinda, byaratubabaje no kuri kw'Imana. Umubyeyi wacu Mana dukunda cyane kuza kureba abahungu biwe bakamusebya kure, byarambabaje da. Noneho abafana bahise basohoka. Damu, warabibonye? Nabibonye. Bahise basohoka barigomora. Ese buriya ngo baze bagiye uwo bareyo? Oya, ubu dusigaye tumeze neza, dusigaye tumeze neza. Bagiye uwo ba APR, bagiye uwo bareyo. Bagiye ubukona. Bagiye ubukona. Bagiye Ubukona. 5G. 5G. Cyagiye nabi. Cyagiye nabi ntiziragira. Ikintu cyabonye kuri APR, nabonye APR yagambaniye u Rwanda, yatanze u Rwanda. Ni izina ry'Imana, biranabwibaho man. Biriya ni ubugambanyi. Yadushebeje. Uriya muzamu yafashe umupira no ku gitego cya nyuma, umusenzi arawurekura, yanawufashe n'izina ry'Imana, byarambabaje. Yego sha. Umuzamu. Uriya mutoza wa APR ngo Umuzamu. mujyana muri Reka RIB nkubaze. n'umutoza. Umuzamu yagize gutya. Aramanika. Ye, uriya muzamu Umupira umucaho. wavuye ngo nimba ari kapote gato ye, nimba ari zamarawe, yavuze ati: "Cyakoza ahangaha ntanze ikipe," ati: "Nsabye imbabazi." Ubu ni wayitanze. Cyane, yaramanitse amaboko. Bamutemere, bamwirukane, ariko n'umutoza agiye. Ariko se ku izina ry'Imana, ndi nka CDS General Mubaraka n'ubamutereye sare, ndi nka Kabarebe. Mwarabanye. Njyewe uzi ikintu nakora? Bariya bantu nabajyana i Gabiro nkabavuruga byibura nk'amezi nk'ane. Kiriya kipe ni ukuvuga ibabaje Abanyarwanda man. Coaster bagendamo, uzi military biri imbere bakinye ngo turatanga. Ariko dusuje b'abana b'abamilitari Bagenda bagenda imbere. ku kimoto, ni inshuti zanjye. Umukobwa we. Hari umukobwa, hari n'umusore, ni inshuti zanjye banyakiriye muri igihe najyaga Kuvumba, ndabyibuka sha, i Kanombe Mubarak ku Murindi Sariya. sha. Ni ukuvuga ngo baranyubaha cyane. Barakubashye. Baranyubashye, barambwira ati: "Ariko nta nzoga zihari, icyo ukora uravumba jus." Ndemera ndayinywa. Ako Watara bamukata umushahara w'amezi 7. Kapiteni Watara, kapiteni wa pe. Ariko ntabwo Watara wamurenganya. Kapiteni Na wa kapiteni pe. yari yayanze. Bayimuha ku ngufu. Ibi bintu mushyizemo ntabwo mbishaka rwose. Watara koko. Ako Buriya akunda bara ziriya bakobwa bari amarangi. Bakunda akunda kujya kuri agaciro. Bakatayo cyane. Akunda kujya kuri Ese ko agaciro. ndeba umukinnyi yafataga umupira akagwa hasi. Ntabwo bari bariye manini. Kandi Nwaki. bamaze ukwezi mu myitozo barya inkoko Barariye, ahubwo icyo cyabayeho babaye akaruhuko, bigera mu marange, bajya muri za gahunda z'abasilamu. Bajya gusunika. Bajya gusunika. Barasunika n'iki n'iki. Abasilamu ba Watara ni abantu bakunda wangere. Ronge cha Damura arabitanga. None se amusatiri uriya rutoze rwo muri APR. Ntibabakubise. Wari uko avuringa itanga. None se amusatiri amusatiri kuzi ko wemera umunyamupira mu Rwanda Ndamwemera. yitwa nde? Eto Fils. Eto Mupenzi. Yaduhaye n'amafaranga sha. Ubu Eto Mupenzi ntabwo akwiriye kugaruka muri Yaduhaye APR. n'amafaranga sha, 160,000, ndabyibuka sha. Eto Mupenzi hari inzoga anywa? Si umunyamupira? Eto niwe shampiyona y'u Rwanda ubu. Noneho buriya bari abakinnyi nta n'umwe yaguzemo. Noneho Eto Mupenzi, kugira tuvuge ko turi abanyamupira twese tumubaha, Ngo baguzwe nibanamutore ajya muri FERWAFA. Baguzwe na Bayingana David. Shasi gusa David. Uriya munyamakuru. Niyo bariya amafaranga abona Uriya ubaye MC muri stade. Reka nkwereke rero, David Bona Bayingana, Ruvuyanga, bona Ruvuyanga. We na Ruvuyanga mu nshuti zanjye. Ruvuyanga uri umwana w'i Butare hariya Turabahagaritse. Itumba. We Bayingana ntunze amafaranga urabizi. W'iburasirazuba. Mbasengerera hariya kwa Vena na hehe. Ubu tuvugana, aho kugira ngo ugurire APR abakinnyi, bosi wacu Sipiyo nziza ijyana Abanyarwanda. Dore ngiyi, dore ngiyi, yica abantu, igira ngo- Sipiyo, ni umuvandimwe wa Yaye. Bakatwiyunga. Kata twiyunge. Ubu tuvuga nka perezida wa Sipiyo yaza byibura akarukita abakinnyi bo muri APR, kuko we Bayingana uri Byaramunaniye. umu DJ, uri umunyamakuru. Ruvuyanga we nta n'uruvugira afite. Ijambo rye ni Ruvuyanga, ni ukuvuga. N'uw'i Butare hariya Ubwo rero n'uw'itumba hariya. Ubwo muramwirukanishije nyine, murishimye. Turamwirukanishije. No muri Radiyo Rwanda bamwirukane. Reka. No ku ikarita y'abanyamakuru Kuko ubugezaho umunyamakuru yamaze agira akora iki, ari kwamamaza umupira akavuga ati: "Njyewe ibitego ntabwo nagumya kwivuga, ndasaraye rwose." Ari umunyamakuru wa Radiyo Rwanda y'igihugu Akunda no twubaha. kureba ikipe. Ati: "Ndasaraye, ntabwo nongera kwamamaza." Hano batugambana, ikipe ifunguye, CECAFA iratangiye. Ikipe irafunguye, ni ikipe ihagarariye u Rwanda, yatwaye shampiyona y'u Rwanda, igatsindwa ibitego 5, nta bugambanyi burimo. Ese nta musifuzi wenda wabumara gutanga Munsi n'agapira? perezida yaje muri Stade Amahoro. Umusaza wacu yamanutse amasikariye, igitego cyahita kijya. Mana, ndavuga ati: "Yewe data, umubyeyi wacu agahinda bamuteye bavuna mu." Amuza nawe buriya. Mana, nawe. Njye nese ndwara inzoka, ndwara mu nda, ndigaragura bati: "Ibi ntabwo bibona ukuri kw'Imana." Ikipe ya APR bayitsinde kuriya kuko nk'idaha iyo niyo mu cyiciro cya kabiri, ninzobwi damu cyane niyo mu cyiciro cya Gor gatatu. Mahia twakiye tugatsinda ibitego 2 turi Twayikubise 2 turongera. None reba yari kimwe Gicumbi. CECAFA ni ya Rayon Sport. Reba iriya Gor Mahia yatsinze APR 5. Oya, ni ya cya gikombe ni yacu. Oya, CECAFA ni yacu. CECAFA Ahubwo ni Rayon yacu. Sport CECAFA ikuremo bajye gukina ziriga, kuko aha ngaha ntabwo nta kipe bihari bahangana. Oya damu, oya. Ariko disi Oya damu, baravuze Rayon Sport Oya, yakiye n'ikipe ya kabiri sha, Gor Mahia ni iya kabiri twakesha. Wambwiye ngo ikipe ikomeye igiye kuzamuka muri shampiyona, abajepe bacu Barakomeye. ngo bahuye na Barakomeye. APR bayikubita nk'umunani. Kubuza. Gicumbi yonyine yatsinze APR 7-0. Cya APR, Imana, ibiceri hasi ribandike cya bafate ikaramu bongere bandike pe, kuko abantu baguze bari abakinnyi ba APR sha ntizirajya babiruka. Niyo mugabo ari APR. Oya. Niyo mugabo yarakomeye. Niyo mugabo, oya. Oya, ni Oya, Korode, urumva Korode sha, Korode sha, Korode. 30 barazinywa. Gilbert se kutamuvuga na Gilbert wari Gilbert kutamuvuga se, Gilbert se wari urimo? Abantu bose bakomesha. Barafinda. Yego, Gilbert nawe urimo, Korode nawe urimo, iyi ni abarimo bari. Ariko amusa Reka tugaye ku ikipe yacu ya Rayon Sport, niyo ngiye nshaka. Rayon Sport turayijyaho. Umwanya uracyahari. Nk'umuntu wabanye na Ito Mupenzi, umwana w'umudivaniste utanywa inzoga, uvukira Kimisagara, wakinnye muri Esperance, agakina muri Sunrise, ubu tuvugana aha hano ukoze ikosa nakwanura ku izina ry'Imana yo mu ijuru wanjye. Gira ndi umunyamakuru aha ngaha. Mwanga wa Rayon. Reba hano handitseho media. Muratangiye mu mwanga wa Rayon sha. Hano ukoze ikosa nakwanura. Aye we, kora ikosa urebe. Ni umufana wa APR, ni umufana wa APR. Ngiye gufana Rayon Sport. APR. APR byararangiye. Iwabo ni ku Murindi. Hey! Mwatsindwa 5. Ah, niyo mpamvu sha sha. Mwatsindwa 5. Sha, umufana wa Wa APR mwana w'ikibuga atihangana. mwatsindwa 5, ariko wa gatanu ku itariki 25. Oya, yatikwica. Pfa kuzukiramo. Irakwica kama irakwica, kama irakwica mani, kama irakwica. Nta kibazo. Barakunda nta wasi. Barakunda. Wambara umufana wa APR nawe agomba gutuza. Agomba gutuza, agomba gutuza. Damu, ngiye ikintu nshaka kubaza abafana ba Rayon Sport: biteguye gute? Mumbare mumbwire, barahagurikira biteguye gute? Bafite Abafana fan club kunaraga, njye secretary wayo. Ikigo cya mu Gatsata hano ahantu bita ku Madiva. Aha ku Madiva. Mfite coaster 9. Ndaba mani nanjye. Coaster 9 tugiye guhabwa tujya i Remera. Aha mu gihugu twiga. Tujye gutwika. Twamara Mite ya mbere ibitego 3-0. Nanjye nibyo Yesu natangaje. we, 3-0. Mite ya mbere. Nibyo natangaje. Ah, turashishikariza abafana ba APR bihangane bahagere bari uko bimeze, nabo twarahageze. Bashungere. Cya baza bashungere. Baragura n'inzoga hariya mu migina Gusa ikintu baranywa. kiri bubeho, ntibaze kugira ishyari ngo bareke kwinjiza abantu bafate umurongo bawugeze ku Kanombe kandi bo baravuyemo, kugira ngo tudajya muri stade batureke, ni ibyacu. Ikindi gihe ari icya kabiri kiza kubaho, Yego. match irangiye, ndasaba abafana ba APR bashaka kunywa inzoga Baze bafite hano. nimero ya Baze hano. Kamananga, cyangwa se duhurira mu migina. Inyuma ya stade, inyuma ya stade. Bagurira inzoga. Yego. Ni izina ry'Imana mu ijuru. Ura witwa nde? Uriya muyobozi wa Rujugiro. Rujugiro Saura. Aho ni Sarupongo. Sarupongo ntabwo waba Sarupongo ntabwo wabura. Sarupongo nawe Remera amakesi 4 4. Bari Yabura kunaraga. uburengero. Remera amakesi 4 4. Umuntu uhari ni Rujugiro wenyine. Rujugiro sikari iniga. Sarupongo, Songa Mbere. Nyiragasazi se barahagera? Nyiragasazi Nyiragasazi barahagera. ntabwo kwaza. Ntabwo tubuze. Ni ukuvuga ngo Nyiragasazi. Aya muri hoteli. Jangwani. Tujyana muri Abo bose barungiye uburengero. Kwa kazo ni umuntu wacu sha. Kazo ni umuntu wacu. Ni mushiki wacu, ni Kwa bosi Papa wacu. Kari. Ni bosi wacu. Turamushuje. Turabatumiye, Papa Kari niwe uri bubakire. Kazo turamwemera cyane. Ariko hari abafana babura uburengero bo muri APR. Babuze. Telefoni zavuyeho. Abo ndifuza ko perezida yaza kureba no match. Sha tumutumbyeza umuyobozi wacu ahagere. Turasaba umukuru wacu w'igihugu, Ahagere ni ukuri pe. Paul Kagame, Imana yaduhaye ngo utuyobore, waduhaye imodoka tuvuye Zanzibar muri CECAFA, utubabarire, turagutumiye, iyi match uzuyirebe. Tugushimishe. Tugushimishe. Baramubabaje. Urebe différence Ya APR na Rayon Sport. na Rayon Sport. Ni ikipe ishimisha Abanyarwanda. Rwose afandi wetu, uraza kubona ko hari itandukano hagati ya APR na Rayon Sport. Dushyire ka morali ka Rayon Sport. Tugashyireho. Umunsi Rayon Sport izakina ntuzayobera. Uzumva kagoma.